Hello guys, mbibutsa ko ari Beni Keza kuri Father Family, aho uyu munsi twifuje gusohokera kwa West. Aho hantu hitwa El Clasico Beach. Tugiye gusohoka, tugende turebe ibyiza byaho, turebe ibihatatse, turebe serivisi zaho. Ubu ngubu rero ndi kumwe n'abashuti banjye, ndi kumwe na Father Family yose, ni hafi ya bose, si bose ariko ni hafi ya bose. Ndagira ngo mbabereke, ubundi dukomezanye tujye kwa West turebe uko byifashe. Friends zanjye, muze muze tugendane. Hello, hello, hello guys. Nk'uko mubibona rero, aba ni aba friends banjye, ni Father Family, turi umuryango muremure. Turajyanye, tugiye kwa West, tugiye kureba ibyiza bitatse kwa West. Spécialité yo kwa West, dore ko ba Ya, nk'uko mubibona, uyu yitwa Senti Justin, uyu ni Rikisi. Aba bombi rero ni abashikazi. Nk'uko mubibona, dukunda ibintu bita akaboga. Bose baje kurya ifi, baje kurya ifi. Ese Justine, iyo nk'ubu ngubu iyo usohokeye ahantu nk'aha ku mazi, hari amazi, hari amahumbezi, wumva gute? Wumva bimeze bite? Uba uri kwiyumva ute? Ndi kumva ndi ku kayaga keza cyane. Iyo ndi kureba amazi mba numva nishimye, rimwe na rimwe Mbese muri nkaba ndi kunywa ku kinyobwa, muri make naba ndi kunywa ku kinyobwa cya hano muri El Clasico, nkumva ndanyuzwe, mbese ubuzima Kandi bwanjye nta kinyobwa barakuzanira? Oya, kiraje umutobe. Nukigeraho urumva. Nk'uko mubibona rero, njye ndi Kuri ritiko yanjye. Buriki, sorry, uri kwiyumva gute? Kwiyumva neza mbona ku kazinyo kanjye neza, muri fresh kabisa. Ese ni igiki ahangaha nyine iyo uhageze wumva umeze ute? Muri make wibona gute? Sha, ahangaha iyo mpageze rero mba numva ari byiza, kubera basava mba ndeba amazi. Sha, mba numva nyine ari ibintu bishimishije, umuyaga mwiza. Umuntu aba akeneye nyine kujya ahantu hari akayaga keza nyine gakubita, akumva umeze neza cyane. None se ni ubwa mbere wagera hano muri kwa West? Oya, ntabwo ari ubwa mbere. Ikintu cyaho nyine kikwinspira kuza hano, ikintu cyaho wumva kigukurura ni nk'igiki? Bo, icya mbere amazi. Ubundi nkunda ahantu hari amazi. Ikindi cya kabiri, ifi yaho kabisa, ifi yaho urumva ari wa Okay, ifi yaho, nawe ifi yaho urayizi? Ifi yaho ndayizi. Reba, wumva umutwe umeze neza. Nk'ubu ngubu twicaye ku mazi, hari amahumbezi, hari akayaga keza, hameze neza. Ikindi kintu naje kubona ahangaha kirenze, sinzi niba mwakibonye, hari ikiyaga. Amafi y'ahangaha kwa West aba ari amafi ari fresh, aba ari amafi akiri mazima, bayakura mu kiyaga bahita bayakokereza. So mwumva ni ibintu bishimishije, ni ibintu byiza. Ntabwo ari bya bindi bitinda amafi. Ya, nkawe urimo kutureba, wowe uzadukurikirana, ujye ugira ishyaka ryo gusohoka, ujye ugira ishyaka ryo kugera kuvuga uti: "Reka mfate famille yanjye, reka nsohokane inshuti zanjye." Ugere ku mazi nawe ubwawe, ujye hahandi baguha ifi ivuye mu mazi, apana ifi ivuye muri firigo. Cyane rwose. Ese Guys, murareba ukuntu ifi yaho isa neza, imeze neza. Nk'uko mubibona, ka gafi karahageze, ya commande irahageze. Murabona ko wow, ni ifi yokeje neza, imeze neza, ndi kubona imeze neza, iraryoshye we. Kanjye ho numva ukuntu bimeze. Imvura. Kadutesitinge twumve ifi ya kuri El Clasico. Biba byoroshye. Iraryoshye. Yatari. Friends, mutesitinge mwumve, mubwire uko muri kumva bimeze. Ku muntu uzi kurya ifi neza n'amagufa yayarya, Nta n'indimu washyizemo? N'amagufa yayarya ntitaye ku by'indimu. Iyi fi ndi Utaye kundi irasa neza. Njye ndi kumva ko ari byoroshye nubwo ntaragera kure. Ku muntu urya, oh my God. Umuntu urya n'amagufa, utugufa natwo yaturya, ko baba baduhishije tuba tumeze N'amagufa turayasa. Aho ngaho akavura kari kaguye, turavuga tuti: "Reka twimuke tuve aho twari twicaye, dufate undi mwanya." Ariko nubwo twafashe undi mwanya, ntabwo twagiye kure y'amazi, 'cause bafite imyanya myinshi cyane aho hafi y'amazi kandi isakaye. Aho ngaho twahise twimukira ahandi. Murabona ko umuseriveri waho aba ari tayari. Twari tugeze rero aho twimukiye, murabona ko hari imitaka, hameze neza, ni iruhande rw'amazi. Ubundi dukomeza akazi kacu ko kurya. Yaje kubivanga nyine nk'uko mubibona, imvura iri kuva mu kiyaga, imvura imeze ukuntu. Ariko twimutse tujya heza, hari ubutaka, hameze neza. Still turacyari ku mazi, ntabwo twagiye kure y'amazi ngo tube twakwiruka tujye kugama. No turi ku mazi, hari ubutaka, hameze neza. Gusa nyine icyo nababwira cyo, ifi ya hano imeze neza, iraryoshye. Nakubwira ngo wowe utarasohokera kwa West, wacitswe. Kuko ifi ngiriye ahangaha iraryoshye kurusha amafi yose nagiye ndira ahandi. Sinzi niba namwe muri kubyumva, ariko ya ntabwo ndi gutaka umuco n'amafi, ariko guys, ifi y'ahangaha imeze neza pe, iraryoshye, iza yumutse, zisa neza, ziryoshye. Hari ijambo nakomeje nkoresha mvuga ngo ku muntu uzi kurya ifi n'amahwa yayarya. Guys, murebe ukuntu uduhwa twa hano dusa, turahiye, turokeje, mbese natwo turageze twahiye, tumeze neza. Nako ndakariye, ariko n'uduhwa urakarya ugakamira ukagira ngo uri kurya ifi. Ntabwo kanje kwa ko baba baduhishije. Ni ukuvuga ngo wowe usohokera mu mujyi wa Gisenyi, wowe usohokera i Rubavu, ntukajye usubira iyo waturutse utageze kwa West ngo urye ifi yaho, wiyumvire uburyo imeze neza. Muryoherwe. Namwe mubibonye. Ngo abantu bari kurya ngo ntabwo bajya bavugaga. Nta byo kuvuga. Ntabwo mvuga. Twumvira uburyo Ndetse bwiza. ndi kuvuga gusa, nabo baryohewe tubaba. Guys, ubu turasoje, turatashye, byagenze neza. Ibiryo byo kwa West byari biryoshye. Nakubwira wowe utarahagera, gira amatsiko yo kuhagera, ushaka uburyo uhagera, kuko bafite serivisi nziza, bafite ibyo kurya byiza bimeze neza. Nakubwira ngo ntucikwe, ntaba ariwo utangwa, uzahagere nawe urebe ibyiza byaho. Gusa nyine turashoje, turatashye, tugeze ku mwanya wo gutaha. Bye. Aha twari dufashe moto twerekeje ahandi, tugiye aho bita ku Mashyuza. Twanze gutaha tutahageze. Guys, imvura yaguye, yagwaga, twanze kugenda mu bwato bitewe n'uburyo imvura yari yaguye, twatinya amazi kubera imvura. Guys, murabona view y'aho ngaho, hameze neza, hameze neza. Guys, turakomeje. Aho ngaho tugeze ni ku ruganda ahakorerwa byeri, aho zengerwa. Mwabibonye guys, twahaciye noneho ziri guhumura, zari zifite umuhumuro wa danger. Guys, aho ngaho rero murabona ko turakomeje ku tumoto twacu, turakomeje, turakomeje. Guys, murebe view y'aho ngaho hakurya, mwayibonye? Mwabonye view yaho? Byo byonyine kugenda kuri moto ureba view iri hakurya y'amazi biba biryoheye amaso. Aho ngaho rero turacyakomeje, turimo turazenguruka ikiyaga, tugiye aho turi bwibonere amazi ashyushye, aho yo bita Amashyuza. Guys, aho ngaho rero twari tugeze ku Mashyuza. Guys, nakubwira ngo wowe uri kureba iyi video utarakora subscribe, kora subscribe, like, share na comment kugira ngo ujye ubasha kubana natwe ku bintu byose bica kuri Father Family. Ndabakunda cyane, mbibutsa ko uri kumwe na Keza Benin kuri Father Family. Ndabakunda cyane.